bite, bro? Your truth is buried deep below. And all these secrets you carry just might What do you need to say that feels so grand? Why is yours so much better than mine? I gotta wait. Muri iki kindi se umuvandimwe wawe sari I got to take a back seat, are you kidding? I got to grab my chance cause it's fleeting. Cause this just feels like yesterday. This just feels like yesterday. Igihe kibazo igihe cyose gaciyemo ntabwo nshimye kubona kubera iki ibintu bimukoze imyaka ingahe igihe kingana n'ukwezi cyose gishize utazi amakuru yanjye ntakubona ntakumva tutavugana ntazi irengero ryawe wanyuze ukabaza ntabwo nishimiye kukuba I'm sorry so for what Guys, ikihe kibazo? Nusiko mama beba muri arasinziriye. Pierre, ko mwamujyanye mu kazi, mwamujyanye mu gendere. Usumu kwa sababu ya virus. waretse no gusobanukirwa banza unyumve ndabizi haciye igihe kinini ariko ugomba kubanza ukanyumva ko nanjye sinzi niba atari wowe ninde byibuze warasigaye uwo wundi aragenda bari we mbona baby ibintu byose nakoraga nabikoraga kubw'urukundo ngukunda how okay explain ni birebire ntago nabigusobanura aka kanya ariko ndakwinginze mbabarira umwanya umenye icyabiteye urabizi ko ngukunda ntago nshobora kukwanga gutyo please ubwo busobanuro bwose urimo kuma ntabwo mbwitayeho gusa icyo ugomba kumenya ni kimwe aho wahoze hahise ukahasiga ukagenda ukansiga njyenyine nkasigara ntazi iherezo ryawe ntazi amarengero yawe nkasigara umutima uhangayitse ukomeretse aho wari uri icyo gihe ubu ntabwo ukirimo kuko hamaze kugera undi muntu ndakwinjiza rero ndagusaba yuko uwamama singikeneye kongera kukubona ukundi please nshaka kuva mu buzima bwanjye kuko n'ubundi wabuvuyemo ugenda utambwiye ugenda ntanaguhaye uburenganzira bwo kubuvamo kuri aka kanya rero nguhaye uburenganzira mvira mu buzima Mubu nta ripoti zanyu mfite z'uko ibintu byashizeho ubu nijye ugomba kuza kuryirebera
none ngare birashagaraye none ibindi nibiza biragiye ko boss agiye kuzana ibindi yatumije ibindi bigiye kuza ibintu byose bigufashe bikakoze ntakoze ntitwajya sibyo tujye dukorera hamwe ntugakorera ku ijisho sibyo numaze mujya dore tubwirana nabi ntabwo ariko bimeze utakoze ntakoze ntitwajya sibyo nta terambere twabona so rero narigiye njyewe nari nsohotse hanze I'm sorry. Ibyo nakoze byose nabikoze kubw'urukundo babarira. Please, ndakwinginze. Windakarira bigeze aho ngaho. Please, urabizi ndagukunda. Ndakwinginze. Ndakwinginze mbabarira. Urukundo rwacu rusubire mu rwego ruhoze. Urabizi ndagukunda. Ndagukunda cyane ntabwo mu buzima nabasha kuba mudahari. Please, kandi ndabizi nawe urankunda. Please. Please forward. Tega amatwi mubwire. Sinikeneye kongera kuba mu rukundo. Icyo nifuza muri ako kanya uwandika ngewe kuko iyo wari uri simpazi ibyo wari uri simbizi icyakujyanye sinkizi n'ikikugaruye sinkizi icyo nshaka kukubwira rero ni kimwe aho wavuye hari heza ariko kuhagaruka ubu ntabwo hakiri heza kuri wowe habaye heza ku wundi icyo nshaka kumenya ni ubu sinkeneye kongera kongera kuko ubu ngubu namaze kwakira undi mukunzi aho wahoze ubu warahavuye kuri njyewe umeze nk'uwapfuye sinshaka kongera kukubona leave my side. Please. No, I say leave my side. All these secrets you carry just might No. Shema habura iki kugira ngo ibintu nkubwire ubyumve koko. Ese ntabwo urimo kubona ibibazo urimo guteza? Reba nk'amagambo ubugenda ukabwira mama. Kandi urabizi yuko ari muri kondisiyo itari nziza. Reba uburwayi afite, urebe ibibazo tumazemo iminsi, ariko urimo kujya kugerekaho n'ibindi bibazo byawe. Kuki mubwira ntimwumve kwere? Shema, ibintu bigomba guhinduka. Kandi completely. None se iki? Urabona aha ngaha hari ubusobanuro bwire kuba watanga kuri kino kintu ndi gukubwira. Kuko ibintu si ubwa mbere mbikubwira, si n'ubwa kabiri. Yewe si n'ubwa gatatu. Ni ikibazo nyine hari ukuntu ndebukanyuma nawe. Niba ari uko ukimfata nkaho ndi umwana cyangwa bimeze gute ariko niyo nagufata nk'umwana nuko nawe unyiyereka ko ukiri umwana koko. Niba nagize ikibazo hano mu kazi. Nkananirwa kwikontorora natanagera mu rugo mere akabigira ikibazo. Akifuza kumenya ikibazo mfite. Nose urashaka ntangire nige kumubeshya. Kandi ubizi ko ibyo bintu bitabaho. Ubwo ntabwo ari kubisobanura kuri gutanga kuri kino kibazo. Okay, kubera ko si ubwa mbere tukiganira. Shema twavuganye yuko mu gihe uzajya uba wagize ikibazo uzajya usukanyegera ukambwira ikibazo ufite nkagufasha. Niba ari ikibazo cy'amafaranga nkayaguhereza nta kibazo. Niba ari ikibazo akazi kakubanye kenshi ukambwira nkaza nkagufasha. Njye ntacyo bitwaye.
ariko ibyo bintu byo kujya ugenda ugateza mama ibibazo nka biriya ukamubwira amagambo menshi kuri kuntu nyine umwitwaraho nubwo uri kuvuga usa nkaho uri kunyurira ngo umufata nk'umwana biri ubwabyo nibyo bigaragaza yuko nyine ukiri umwana. Ndabizi nakoze amakosa nari kubanza nkaza iwawe muri ofisi tukaganira cyangwa tukagira ahandi hantu tujya tukaganira, ibyo ndabizi, ariko byabaye nyine byihuse numva mu kazi nyine nta nubwo no gukora biri gukora, natashye ntazi ko ndi busange mu rugo. Usanze mu rugo rero urabizi mama ntabwo wamva imbere utamubwira ikibazo wagize, nyine nawe muramuzi n'umutu. Ndamuzi yego, ariko nawe uramuzi. Kuba umuzi rero ugomba kumenya uburyo umwitwara. Niba wamugera imbere ntuhave utamubwiye ikibazo ufite, nawe mwige umenye uko ari, umenye n'uburyo wazajya umwikura imbere utamubwiye biriya bintu. Kuriya bintu nibimusubiza hasi, nibimusubiza inyuma, nimwibutsa ahise habi, bikazamura ibibazo by'uburwayi gifitiye. Kandi urabizi ibibazo byazamutse twembe nitwe kugira ingaruka. Ngiye kubikora neza. Allô? Yes, Chris, ça va? Uragera mu rugo se? None se bro, mva mubaze. Waba uri kumwe na Shema? Ntabwo muri kumwe? Muherukana ryari? Okay. Sawa. Allô? Yes, cousin. Ça va? Ndakukumbuye. Sorry. Sasa nashaka kubaza Shema aho ngaho? Oya, namubuze ndi telefone ye ntayiriho, ahamagaye kenshi ariko ntabwo iri gucamo, kandi naragera mu rugo reba amasaha ageze byaducanze. Oya, nyine twahangayitse byaducanze kubona izi saha zigeze nyine atarataha, kandi byari bisanzwe bibaho. None ikirenzeho na telefone ntabwo iriho. No, ikindi nyine reba nk'ubu mama ngeze arya, usibye kuba muhendahenze ngo ajye kuryama ndabyitaho ndabikurikirana arahagera vuba, ariko yanze kurya yabyihoreye, ntabwo kurya byamunaniye, kandi nanjye urumva ntabwo ntuje. Okay, sawa ubwo reka ndebe uko mbikemura.